kugeza bamuroga twita amezi 9 tuzika twita umwana agiye kubyara byari gipusi giwere urabese se ashibe butare hari none se bigima urabona iyi microphone yego nge bigeze bandoga igitsina cyanjye kirakweduka kireshya nk'imikoro gucire turi umwana wa shobundi 2013 hano dore mba hano hano mu inege karya gatanu mba nubundi gusa ishingiye kuri icyo twari kwa nayo inzira hari hari ibintu bitatu mba nabyatuma n'abana nawe icya mbere ukubayeho sinabishobora sinagusura naye urumva yaransuye kuko umukobwa iyo yansuraga uri yaranja ukamwakira uko ushoboye njyewe rero nta stress n'inusu y'igitoki n'inusu y'ibirayi isambaza za desabutoga ijana n'inyenyezi ijana n'amagi atarani urusenda rwa veni avoka ijana n'igitunguru cya senkani iyo mvange urumvibishye nkamutekera kugira ngo bwakikire wari ifu kuzinga imbeba zinga iyo imisoso urayizi neza umusosi ntabwo zikiboneka wa mubyeyi ahantu waryoha ni he hari igihe umuntu akubwira ngo agasenda ababoye buri urukwavu uzaha amatama yarwo aba amatama yayo amaguru yayo bavuga ko amatama y'urukwavu ari cyo kintu cya mbere kiryoha ntacyo nzi imbeba akaryoha pe Umurizo w'imbeba uri Remera iyo wumye navukiyeho mu ngobyi mu masaa tanu z'ijoro bagiye kwa muganga bari bagiye kwa muganga yego iba ngombwa kuko nyogokuru n'ubundi yari umubyaza ariko utarabi babandi bakera nyine bari bazi gukora umuti arebye asanga umwuka washizemo barantahana mu gitondo nka saa mbiri bamaze gucukura bagiye kunjyana Imana isubiza mu nibyo ibyo bintu yo kuvuga kuko nibyo ntago ari bya bindi byo kwikina by'abantu dusanga bo kuko na yaba ari kwikina mba nkubwiye ko navutse wenda afite nk'ururabo ibyo urumva yari imagine ibyo ni ibintu byabayeho mama arahari ubwo buhamya urumva saa tanu z'ijoro ukageza saa moya za mu gitondo bagu bashize hariya bazi ko warangiye gusubiza mu gihe duhuye byawe n'ibimuye mu bihe byo gutekereza nabi ni nk'ayo mashusho ujya wicara yakubereye mabi waba unicaye wigunze wenyine ukajya kumva ahise agaruka amashusho ajya agaruka cyane ni amashusho yo muri jenoside yakorewe abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda icyo gihe wari ufite imyaka irindwi ndumva yari itandatu kuko haburaga umwaka umwe ibyo ari byo byose ngo ujye gutangira ubwonko bw'umwana burafata cyane ibaza ishusho ry'icyenda na kane kugeza iyi saha ku buryo hari imihanda ntapfa gucamo gutya ngo ngende nyinyuremo kandi ibaza icyenda na kane kuko iyo manyuze hari nk'amaporojegiteri uhita ubona kubona hari amashusho runaka ahise aza niyo mpamvu nkunda guhora ndi mu mahoro mu buzima nkunda amahoro nkunda ibyishimo mpora nyine ndi obutimisitike abantu bagirira n'ababandi abantu bahohotera abandi bene abo bantu ntabwo tujya tujya mu murongo umwe ndakuzi ariko nta nose ndi tiki meza yero ifunye kuri yawe hedi pisi pisi ome integre ome responsable respecte papa gisa yala oya subiramo indi shuri yanumvishe mo abiri gusa nitwa mbeba y'inzungu optimistic peace peace intercontinental ballistic missile ifunye kuri yawe hedi pisi pisi ome integre ome responsable respecte nyita papa gisa papa gisa nakubwira ko harimo amazina y'amafaransa wowe nta nubwo wayumvishe optimistic sasa imbere ariko ukazambaye neza abandi bazambaye ibintu by'ibicabari bambaye imipira bibingo by'ibidashire ibipantaro by'ibidashire byose se ko ari ibigezweho nyine ajya ni uwuhe muhanzi musa mu rwanda ni King James undi wo hanze ni buriya bavuga uyu muhanzi wahoze muri wasafi yitwa Harmonize amahoke King James imeze bite meze neza ndashima imana anyway impamvu tuvuze ngo yaje yambaye costume iri kompuri nyine ari igihe umuntu usanga yambaye igikositimu igipantaro cy'ubururu igipira igikoti cy'umukara ntabwo iba iri kompuri yambaye black yego yarya riri abara n'irya rikundwa n'abakobwa ukuntu rya pinki baryita irose muri make aciye kuri gereza atambaye ririya koti cyangwa ubona namwe murarizi
Să ne atingem cu anet cum bebai în zung. Andi mazina ne bucamu papaji sa optimistic. Paris Zairo, Lisie Continentale. Rome Integre. Rome Integre, mă difalanțe, șați vulga. Rome Integre, nimeni. Sopro, n-a de mai tira. Ar urge, mă nu e să inși anul, urge să am loc. Sunt eu. Da, bine, gutege, ca eu cu nane, mi-a învăgat, ai de gutul să am. Coana, gut, cu amine, când din pari. Ia, va ca cana mea rinde. Anija e cu amuganga, sa sita sa mama, fiti di capu munoci, natare musi munoci. Mata muanja cu iseta, hașis tu mania mutu, onu muganga la sote. Ati beba, comezu senge, nipioroșe. Ako kanya puka mahasu, agahanga gahindu kipasi, mene kwa andi nambali nyindi. Ichilele jihindu kukundi, ajona ziga mnyashoku wa musu. Imana ndenje rirja none dore chie bugufi, umupampe wanje rwose mana nagwe kugasi. Dindi jisi, dindu mubi, korumuti, hashizunganya muto, jie kumva numfishkwiri ti. Ok, bja, kuri noheri. Să se cumva, nărira. Yes, tu ia cu atira, mbeva în zung. Nu mă bani, nu mă fite ritmul în mine, se murgu anda. Ia, ba, amente, via de anda, tango, sanga, harul de anda, ba, ia cu unda ceane. Anyway, nu e ca carul gambe, mă ia cu amente, via. Nu mă bani, nu mă fite ubgenge, adivin, o cubgira, cum vine, o mutavez. Uzamate, e caz. Mă gândi, gata, la zare, e cubgira, vjo, se. Acaba, na, cine nu mă rifirim, e tu, cu te harie, tu, cu te. Gatarina. Ia, ni, filmi, e Asia, uam. Mukonga ni yego ya kwa bichina na yakamwana avuye wa harya gukora iki avuye kwiga kubaza anyway wibye telefone jo monde sibyo abarambeshyaga wibye telefone ahubwo nakwiba nako kwiba uri nzungano rye oya ikera nigeze niba havuka zo ndesiya okay right now kuri cyo masoni usabaho Ariba Bulldog, ba Jay Polly, Ariba Princess Priscilla, ba Knowles, Ariba ba Amajite Black, Araba nzwe ba The Ben ba Medi. Why we see mu kwitwa ndeba yinzungu kandi tuzi ndeba nakantu ka mu wese wona gatera imegeri. Tujya tunagatega n'imitika gapfuye iyo twabaye twinshi mu. Kitwa n'ubusa. Ni kuvuga ngo murazi yohotera. Of course. Imbeba rero nazivugaho gatoya narebe imbeba zirimamo ku 68 imbeba kakaba ariko gakoko cyangwa se inyamaswa muzihereza umuti zikamara umwaka zaba zimaze kubyara cyangwa se kunguka umuryango w'imbeba 140 ya imbeba rero ikaba ifite umwihariko wayo imbeba buriya zimwe na zimwe ndumva ari mu myaka yashize hari igihe Tanzania yagiye kuzizana muri Gambia imbeba zari zaratojwe ku buryo bukomeye cyane zashoboraga kuba zatata cyangwa se zikamenya hari igisasu ubona ko ku munwa w'imbeba hariho utwoye turiya twoya rero iyo iri kugenda ishakisha igisasu muziko ziryi ibintu by'isinga n'ibiki hari bisasu ibi bya PNP bigira poudre noire imana uzi nibisasu se uzi nibisasu ariko nari tuko nimbe bigira ubwo kuvuga iki kigeze no kugira tugira iki kigeze ntabwo ntabwo ibiki kiriye hari aka oderi y'umuziroroka ngo ngirinde bibyari ameza ngi kandi ibya ibyara abana 10 urumva ko imbeba jumwe hari ko kugiti cyangwa igeza mvuye bwake mu buzima bwa yigezo urya himbeba izo bita sumbiriki vuye bwake waziriyo arigeza kuvura bwake wenda zijya kuguhahira oya kuvura bwake mu buryo bwo kuzitogosa mu isafuriya ukanwa umusosi wazo eh buri uraryoha ahubwo arabona ngo banwa maraso nibyo nayo hari imbeba zifite akabara k'umutuku bene hano ku munwa hejuru zirazo zirahenda cyane ikiro cyazo kigura amadolari 400 Where what is ikiro cy'ijana? Eh izo nariye navuga ko zari inkunga. Ni inkunga ntabwo bisaba ubwishi bwazo. Ebyiri cyangwa eshatu birahagije kugira ngo uhite usubira ku murongo.
Okay. Urumva zaramvuye. Hanyuma izingi zibita izizizi zirabura ziba mu mazu yacu inishi zitunga mapusi. Zitunga mapusi. Ah. Ikindi ugomba kumenya nuko imbeba ubaka inzu idahari ariko ikagutanga kuyitahamo. Uteka ibyo kurya idahari ariko ikagutanga kurya. Bivuze ngo twebwe nyine nuko nguko Imana yabigenje usibye ko singi imbe bifite umurizo ni izina kandi izina niri kujije ambo ni optimistic ndi optimistic ikindi imbe bazifite zikomeye cyane nuko duhuje icyo nakwita kwirema ko basirikare mu mubiri buriya buri rukingo rwose rwabonetse ku isi uhereye muri nubwo bavuga ibi bicurane bya grippe espagnole byo muri 1981 urukingo rwabonetse buri muntu wese unkurikiye buri gipande dukingirirwaho usangaho imbasa akaniga igitunu uko korishi n'izindi izo zabonetse ari uko hari ibitambo by'imbeba zabanje guterwa za nkingo z'ikibashira nge ndi imbeba rero mu buryo bw'ibitekerezo oya ntabwo nzabera igitambo ahubwo tuzafatanya urugendo yeah okay ugure cyo tumutisi pusi no aka kandi kipe y'igihugu yacitwa amavubi bwa byiza burase twahindura izina izina ntabwo twarihindura yego kubera ko iri zina imbeba urabona hano mu majyaruguru ya Misiri yego hari aho bise muri croissant vertile hari hano twabanje gutura gute uburyo twaje dushakisha ntabwo urasoma igitabo cyitwa Sapiens Livre Histoire de l'Humanité ntabwo ndagisoma cyanditswe na mukuru wanjye Noah Harare ajya avuka mu gihe gihugu muvuka mu gihe gihugu we n'umukuru wawe tuvuka muri Sapiens kwa Sapiens yari iyo muri za Scandinavia ko tubyitaho hariya niho twabanje gutura twakundi ibintu bine nuko hari inzuzi enye zihanyura azahanyuraga hari Tigre hari Frati hari Nili hari Yorodani ikindi ntihakonjaga ntihanashyuhaga niyo mpamvu twavaga muri izo karitsiye tujya mu mashyamba tujya duhiga tuvumbura uburo mudahari tuvumbura ibiki nubwo imbeba batubeshyira ko mu kinyejana cya 14 yari twe twakwirakwije ubushita ku isi yose ariko baratubeshye ikindi nabwira abantu big up imbeba ziri optimistic ariyo mpamvu mwabonye Uburusiya ko bwadepoje urukingo rwa COVID-19 muri OMS yego tugize amahirwe barwemera nta wundi muntu ugitanga uburenganzira uri imbeba yabyemeye n'abandi barabyemeye ngiye kuvuga byo nibyo kuko urabizi ko ntuza ya mbere baho yo test ya mbere bagura ku mbere iyo imbeba idapfuye ubwo nyine wedi natwe tuba turabana bazima harya uri imbeba y'uwe bwoko bwa iza abanyarwanda bazi z'abanyarwanda bazi hari n'imishushwe imamushwe hari yandi kunda inkuru ni ifuku ejo namubwiye ko bave kuri fake nuko story y'inkuru nako nuko story y'inuza yarya bahita ngo iki ifuku ndamya gufata telefone tubanje gusoma message sibyo ya wowe iryo zina wari isamo ryari mu mwaka je nyine aka kanyu ufite imyaka ingahe ifite imyaka ihagije yego yasabura koze none ibyo se bahise mu ryari nari hisemo mu kinyejana cya 14 yego harya wavutse mu kinyejana cya kangahe cya 14 okay mu buzima bwawe kugira ngo bwakikire wari ifukuzinga imbeba ziga enye ibwo imisoso urayizi neza umusosi ntabwo zikiboneka wa mubyeyi ahantu haryoha ni he hari igihe umuntu akubwira ngo agasenda ababonye kuri urukwavu Amata mayarwo ukagira gutya gatocaga ibi niko bimeze kandi umuntu arya gatocaga rero imbeba y'inzungu aratangira mu gihe cyangwa kimeze nk'uko
Kandi respect abana kuko niyo icyo gihugu cy'ejo hazaza. Ndamuheka rero kandi nkamuhaka yuko bishoboka aho mu minsi iri imbere ndashaka kuzaza kumutembereza hano mu mujyi kwa Rubangura kuko buri mwaka yujuje anniversaire ejo bundi. Imyaka ingahe? Umwe. Ndashaka kuzamutembereza nyina kareba. Ugende umwereke. Urabona kuri sitaho. Hari amagambo banditse ejo ntashaka kuvuga urayaje. Ugende uje umwereke nka saa 12 za nimugoroba. Saba saneza. Kandi ndakundura amagambo. Oya wiye bivuga twagikomeje rada. Twabumaje. Eh, kwa twabumaje. Ni ukuvuga ngo nza mutembereze kandi urabona hariya iyo uri kuri ya rompe buri uri mu gisata cy'amafaranga ko benerere hirya izindi ziri ruguru n'izindi ushatse rero tuzihamagara buri ya rero hari umugisha imana itaguhura umusore ariko iyo uri kumwe n'umwana n'umudamu buri hari umugisha imana imanuka bigomba gucariya rero kuko Yesu yaravuze ngo hari ya kuri ya rompe niho tugomba kumutegerereza kubamwemera hariya wewe ko kugira byari hariya mu mugi Mumuji morayo. E wasanyera ka umuka uraga fitano. E kada. E siko katahe kan. Agaho manyine nagasize mu rugo kugira ngo kadateze umutekano muke. Sibye ko nukonje nabwo. Cyateje umutekano muke. Wigeze ubona ho feruje zifungu. E zifungwe. Inde birahageza abantu barahagarara barumira. Nahise ni nshaka uburyo mita ninyegeza wa mugani w'umurundi. Umutekano wa mukangaratete muri baki. Umutekano wanje navuga ko utari mukangaratete, ahubwo icyo navuga ko umutekano wanje utangiye gushimangirwa. Ese reka nkubaze ikibazo kimwe. Aka urumwe mu bantu ziko bazi gusobanukirwa kandi bazi gusobanura. Akangaratete ni agaki? Ni ijambo twese dukoresha. Akangaratete ni ikibazo cy'ingutu. Urumva ni mukangaratete nyine, uba wabuze igitabara, uba wabuze kirengera aho ngaho. Okay. Nzase se mbabwire ku Kinyarwanda. Nuko mateka rega bije ni nayikunze eh wayikunze okay ubwo umwana muri make uracyamuhekana n'icyo bigutwaye nyuma yuko abantu batangiye kumenya bose utangiye kuba umustari kuko abantu badukurikiye kandi kanya bakoresha social media cyane Instagram YouTube nta muntu utakuzi mbo icyo navuga buriya kuba umustari buriya ukusatira izuba niko rirushaho kugutwika hari ubuzima nyine abantu baba batubonamo cyangwa se bambonamo yewe nkunda kubwira abantu ngo sindi umustari kuko mpamya ko nta mustari uriho uzima mvu nta uriho nuko buri umustari nemera kuba mwemera nemera intumwa y'Imana Muhammad Imana Muhammad ni migisha nemera Isa bin Maryam cyangwa se Yesu Kristo abo nibo bastari nzi abandi turacyashakisha no kwishakisha usengera muri idini tumara gucaga kubimenya mbo idini yange sengera mu nsengera
ngidini nemera imana iyo ndebye ikirere mitame ubwenge bwanje bumpa ko nta muntu wagishyize hariya nkanemera ko nta muntu uzi nyine imana niyizi niba nzi nkaba ntatera urwego ngo nsiga umukororombya hariya hejuru nongere manuke sindamenya nkeneye kumenya imana niyizi idini cyangwa itorero ntabwo naritangariza hano ako mfite shamira byo kuye kumwana rero buriya era nayo n'indi mpano simubeshya ariko si buyasa abantu banzi cyangwa se kano kanya ari umuntu waguha ubuhamya umwe mu bantu ba ndo nugiye mfite impano impano iyo mpitse umwana ahita asinzira wow eba kandi ibintu mubwiza wuko nonese ikintu kiba kirimo ntabwo mbeshya nuko ikintu kiba kirimo aho ngaho haba harimo ubuzima urumva iyo ugiye ku mwana mu mugongo akahita asinzira uri se noneho oya naba abandi nta kibazo nanjye narabahetse kuko nakoze akazi ko mu rugo mu ngo zitandukanye hano Kigali narabahetse kandi nkumva ndi fiyeri yo kubaheka of course ntaranashaka nkiri umusore ijya ahantu nabaga ndi wasangaga hari abana bakeya nka 40 bigisha udusiporo dukina gutyo oya n'ikintu nzweho ikintu nzi niyiziho kwa kundi ngo umubyeyi ngo yabyaye ariyo umusore ajya gusura umwana bakamuha umwana akamutore ukabona yamufashe uyu mwana yasamye yageze gutya akaboko yageze ndagafata neza eswe uri kwikina wowe tutangira mu nda z'ababyeyi bacu buriya ni wowe umuziki uhera ntihazagira umuntu ukubeshya kuko uzarebe madamu wawe iyo wamurakaje buriya si byiza kurakaza umudamu utwite hari ingaruka bigira ku mwana iyo madamu wawe umushekeje ukamuririmbira nk'umwana wanjye naramuririmbiraga bisanzwe atari nabyo ukanga indira muririmbiraga nihe na ntabwo nayiririmbira beka nyamanza keza gusa nari imaginaga cyangwa ndiyahe wagakora aho ziracyabaho se wowe baririmbira za musimani yari idunze mbona muririmbiraga uturirimbo urebye hari igihe sinakundaga kumuririmbira cyane ariko nakundaga kuvuga amagambo ahubwo hari uburyo ubwira umwana amagambo ari mu nda ukazaza ubona ari gusimbuka aya bavuga ko ari ugutarasa ubona ari gutarasa aba ari kunyeganyega ibyishimo byaje navuga ko impano nayivanye mu nda ya mama kuko mu kuvuka kwanjye mvuka igihe navutse nta mwuka mfite mpfuye kamyite gutyo saa tanu z'ijoro tariki 7 z'ukwa gatanu 8/7 abazi aho mu ntara y'amajyepfo hariya mu karere ka Huye aho bita Butare mu irango hariya ku irango ndahazi mu irango hariya rero kwa wa mugabo uvuga telefone ya sasa musanga oya nuza se Eric wawe ni mu Marcyaso nanze karimo mu irango rero hari ibiti binini ibyo biti nibyo navukiyeho mu ngobyi mu masaa tanu z'ijoro bagiye kwa muganga bari bagiye kwa muganga yego iba ngombwa ko nyogokuru n'ubundi yari umubyaza ariko utarabi baba ndi bakere nyine bari bazi gukora umuti arebye asanga umwuka washizemo barantahana mu gitondo nka saa mbiri bamaze gucukura bagiye kunjyana Imana isubiza mu nibyo bintu yuko uvuga nkuko nibyo ntago ari bya bintu byo kwikina by'abantu dusanga bavuga ngo yaba ari ukwikina mba nkubwiye ko navutse wenda afite nk'ururabo ibura se urumva yari imagine ibyo ni ibintu byabayeho mama arahari ubwo buhamya urumva saa tanu z'ijoro ukageza saa moya za mu gitondo bagushyize hariya bazi ko warangiye bagiye gucukura iwacu hari umugabo witwaga Bararushya ntabwo yajyaga atabara Bararushya we abantu witwaga Bararushya nyine Bararushya ayo mazina nayo afite anaturuka niba uwo munsi yatabaye mu rugo akandagiza ibirenge nibwo Imana yampembuye ngarura umwuka Bararushya nizere ko arimo kujya ahantu hose no muri minsi kugira ngo abantu bagende bongera bagaruka mu buzima oya Bararushya Imana imuha iruhuko ridashira ntabwo akiriho ariko urumva ko na njye menya ko mfite impano nabimenye 2022 ako kantu ukira aho ngaho utangiye gukora ugize imyaka 5, 6, 7, 8, 9, 10 urabanza umbwira imyaka bakubwiriyeho ko wigeze kumera nk'aho wapfuye ariko Imana ikongera ikakugarura mu buzima ako kanya wabyakiriye gute my friend hari isi tujyamo ni ukuvuga abantu bize ibintu bya alternative medicine bazi icyo bita santé mentale
psychological mechanism defense. Icyo bita denial haza mu subconscious na unconscious. Mu kuvuga ngo kwibuka no kwibagirwa no bihita birengurwa rwego. Hari nk'ikindi wowe hari nk'ikindi kibindi uhita ujyamo uwo mwanya. Nabaye nk'ujya mu yindi si. Mama kucya bimwe. None yabimbwiye vuba ejo bundi 2016. Ibaze mu myaka 33 hafi n'itatu ngiye kumara ku isi. Nibwo yabimbwiye ejo bundi. Ariko ngira ngo banze kurenya. Hari ikintu umubyeyi yakubwira kikaba cyagukomeretsa mu buzima bwawe. Kimwe nuko amashusho tubona tukiri bato yaradukurikirana. Nk'amashusho mabi nagiye mbona mu buto bwanjye. Hari igihe yajyagaruka. Abana bafite imyaka nk'itanu. Imyaka. Umwana aribuka cyane kurusha ibyo wowe na byo ufite imyaka cumi. Umwarimu wankubise nziza ubusa niga mu wa mbere pirimeri. N'ubu sinamwibagirwa. Yanjije ubusa nawe arabizi ajye azaza gusaba imbabazi. Yanjije ubusa nyine ibintu nk'ibyo ngibyo nyine bigenda bigaruka mu mutwe. Ni nk'iki niba atari ibintu byakongera bikagusubiza mu gihe duhuye byawe n'ibimuye mu bihe byo gutekereza nabi. Ni nk'ayo mashusho ujya wicara. Waba unicaye wigunze wenyine ukajya kumva ahise agaruka. Amashusho ajya agaruka cyane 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 ni amashusho yo muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1990. Icyo gihe wari ufite imyaka irindwi. Ndumva yari itandatu. Yari itandatu kuko haburaga umwaka umwe ibyo byose ngo ngiye gutangira. Yego. Ayo mashusho iyo ndebye my friend ni ibintu biba birenze ubwenge bw'umuntu. Kandi buriya ubwonko bw'umuntu bugira ibice bitatu. Yego. Hari logical, memory, reason. Reason ituma ntekereza. Logical igatuma shyira mu gaciro. Memory yo irabika rimwe na rimwe ikananyutsa. Yego. Buriya umwana memory yo ibimeze nka ariya bimwe bibika cyane inyama disk. Memory card. Memory card. Ni ibintu birenze. Ubwonko bw'umwana burafata cyane. Ibaze ishusho ry'94 kugeza isaha. Ku buryo hari imihanda ntapfa gucamo gutya ngo ngende nyinyuremo kandi bazi 94 kuko iyo manyuze hari nk'amaprojekteri uhita ubona kubona hari amashusho runaka ahisaza. Niyo mpamvu nkunda guhora ndi mu mahoro mu buzima. Nkunda amahoro, nkunda ibyishimo, mpora nyine ndi optimistic. Abantu bagirira n'ababandi, abantu bahohotera abandi, bene abo bantu ntabwo tujya mu murongo umwe. Ndakuzi ariko nta nose nigeze kukubona mu buzima bwawe, ntabwo ugikunda kubabara. Mbo mpora nseka kandi niyo nababara mbabara nyine mu rarya Imana iguha impano yo kwihangana. Ukababara ariko ukaba wabasha kujera icyo kintu kikubabaje. Hari ibintu bikubaho biri skandari ku buryo wanasara ukiruka. Ariko Imana ikagenda igabanya gatoya bite urumva mu bintu bituma ukomera. Nuko wibuka ibyo wanyuzemo. Yego. Super manager niwe ukunda kubivuga. Ibyo wanyuzemo ukareba na n'intumbero yahugana. Ibyo wanyuzemo rero biragukomeza. Ubuzima nanyuzemo bukakaye bubi cyane. Urumva nk'ayo mateka. Ukaza noneho ugatangira gutangira kwishakisha uburozi iki. Mama wigeze bamuroga twita amezi 9 tuzika twita umwana agiye kubyara byari igipusi giwere se ashibe butari hari aho ngaho urabeshye oya yegurundimaho nonese bigima urabona iyi microphone yego nge bigeze bandoga igitsina cyanjye kirakweduka kireshya nk'imikoro gukire turi umwana ejo bundi 2013 hano dore mba hano mu inegeka rya gatanu mba n'ubundi gusa inegeka rya gatanu ni iki ni karitsiye nuko narise mu inegeka rya gatanu umuntu yari bwakoroke mutasangiye nta kintu wamugize kandi none atana kugaburiye ubundi hari uburozi bwo bita insiburanzira. Insiburanzira ni ibiki? Insiburanzira uyica hejuru ugahita ugutsibura. Urumva se n'ubwumva koko ni uburozi. Niyo bwaba ari ubutamikano ntabwo wava aha ngo ugende metero ijana utaragwa hasi kandi nta kintu baguhembuza. Uhita upfa. Urumva ni bya bindi Imana buri imbeba Imana iba izihagazeho. Imbeba z'inzungu Imana iba izihagazeho. Niyo mpamvu iyi saha tuba duhumeka umwuka w'abazima. Tuba twaragiye tunyura mu bintu byinshi ariko iyi saha
hiyo mwanumiye gutya muri vision nabantu bakurikiranye vision TV baravuga bati yo mbere Imana yagiriye neza yumva icyo nico kimibyiringiro rero byejo hazaza we n'uburyo waje navuga ko waje mu buryo ntago nyine hari hashize iminsi nkutekereza ariko nkavuga ati nzakubwira nzakubwira nimugoroba ubwawe niceye mu rugo njya kubonuranya ndiki bite makuru meze ute ndahungata mbeba waza ariko tugatwika nzi kuri munambwira ati oya ndipize n'ibiki byose yanjye kubonuranya nta bize njyangira noneho mwitangaza makuru umunyamakuru ni mufata nk'urumuri rumurika mu mwijima umunyamakuru nubwo ya aho yaba ari hose akambwira ati mbeba y'inzu ndagushaka dukorane ikiganiro mpitanza nubwo nta tike ndayiguza ariko nkagera kuri wa munyamakuru kuko ibyo nshobora gutangaza bishobora kubaka bamwe nakagahumanya na byose gutyo hanyuma ubuzima ukisunika ese ufite ubuhamya bukomeye ya mbeba afite ubuhamya bukomeye byo kano kanya tuganiye ndabizi twageza n'ejo pe twageza neza okay mbeba ufite imyaka 33 ndakeka Hafa. Ufite karamaya iyo story yate bandende. Nangiye kukubaza uburyo bayeho ariko reka nyikubazeho. Kanye kubaza abantu badukurikiranye bwo kuko ari n'umuntu urimo kubitekereza kano kanya kavuga ati wenda katamumbarije kintu kibazo katamumbwira iki ngiki. Wakuze ufite memoirs tanizaza mu mutwe wawe. Iyo ufite memoirs ni handi umuntu akubwira ati no gutekereza ugasanga ari uburyo udatekerezamo neza upfa gu nyine iyo tabigaruye ari yo batuma cyo gasanga ugeze kure abantu usanga atekereza ari nje ashobora kubona nk'umukobwa akahita mubonamo yamwitegereza umukobwa asika akahita agarura za mwari aka kanya umugore wawe ndashaka ko umbwira wavukiye butari aka kanya mu Kigali ufite n'agahumu ugenda abantu baza agahumu bw'icyo ndi kuvuga barakize kawe bwite mbarumpa agastori gato uburyo ahuye n'umugore wawe n'uburyo noneho uburyo uba umwitaye kuko maze kubona nk'ibiganiro nk'abingahe naho nigeze gusanga niba atari ukwifenta ufite n'isuku uhetse n'umwana hari twari mu murima live n'ahandi bwo gusanga urimo uko kumesa uhetse umwana mu mugongo sana ya story byagenze gute tute noneho iyo story niyo ya nyuma twinjira mu muziki na filime mbo madamu wanje mbere yuko mubona navuga ko hari narambagije abakobwa ndumva ari bane uwo ndambagije yankuzaho uwo ndambagije ankuzaho kandi mbona biba bigeze kure kandi bajyanwaga n'utuntu tudafashe hari nakita kutanyurwa nk'uzi wajyanywe n'ikintu kidafashe n'intande oya nta novuga izina nta we nagamaze icyabibateye urubaye icyo wicana aho ukavuga ati ngo icyamujyanye ni iki ngiki haru urabona ko ntari muremure ntari no mugufi haru wajyanwe n'ubugufi bwanjye arambwira ati mbeba y'inzu nshingiye ku myaka ufite ngashingira n'ukureshya arambwira ngo ureshya n'ibyiko yihene ati nshingiye kuri icyo twari kwa nayo inzira hari hari ibintu bitatu mbona byatuma n'abana nawe icya mbere uko ubayeho sinabishobora sinagusura naye urumva yaransuye kuko umukobwa iyo yansuraga uriyeranja ukamwakira uko ushoboye njyewe rero nta stress ni inusu y'igitoki inusu y'ibirayi isambaza za desabutoga ijana n'inyenyezi ijana n'amagi atarani urusenda rwa veni avoka y'ijana n'igitunguru cya senkani iyo mvange urumva ibishye nkamutekera akava yayikubise ijisho arambwira ati nagira ngo byibura harimo ruhunga umukiza none washyizemo imvange rero izi mvange z'agatuna mbwene ntazibyava wabaciyeho hazundi hari n'uwo twapfuye kubeshya yambwiye ngo umusure saa munani mbwira umugabo w'inshuti yanjye tumusura mu masaa tanu ambo atubonye ajya kwihisha haza umwana w'imyaka nk'ibiri haza yirukana mujye njye kubereka ahantu yinjiye umwana yinjira arira aseka asohoka arira bivuze ngo yari amuriye nk'ikinyungu ati wacyana tugeze muri izo nce za Kimironko baraduhamagaye ati mwambuze nawe nagiye kubagara ibishyimbo ubagara ibishyimbo ku cyumweru ni kuvubeshya rero sinjya nkorana n'abantu babeshya ubu nawe bagiye atyo hari undi nawe wambwiye uburyo bujyanye n'inkwano uburyo ntabona inkwano aca miliyoni na 200 mbona turuwasa madamu wanjye we navuga ko nta bintu birenze yakoreraga ku isoko Kimironko none nkanyura nkajya kugura utuntu bisanzwe ariko nk'umuntu yavuga ijambo unamwerereshwe oya nta nubwo byari biri mu mugambi ahubwo hari igihe nari mpari sinzi umuntu avuze ijambo araseka
asetse nanye ndaseka musaza wari turi ruhanda itavuga ngari kuyiwe ni musaza wari cyangwa no mugabo wawe kumbo na mwese mufite inyinya kuko giye mvuka mu muryango w'abantu bafite inyinya ni ukuvuga ngo na ako kantu nako katumye ntangira kugenda mvuga nti kabaye noneho kabaye noneho ari nga abantu bafite inyinya barangwa n'iki abantu bafite inyinya barangwa impo ni ibintu nka bibiri yego icya mbere ni igikundiro baba barahawe n'Uwiteka urabona mfite inyinya jyewe mama umbyara afite inyinya abana biwacu uko turi barindwi dufite inyinya dufite abuzukuru icumi bafite inyinya madamu wanjye afite inyinya n'umuhungu wacu afite inyinya na mama we afite inyinya none uje no mu basitari bo mu Rwanda King James yego afite inyinya Garasi Kanyombya ugashyiraho Knowless Kerema Faisal ni benshi bafite inyinya na papa cyangwa arayifite ni ukuvuga ngo abantu bafite inyinya ese kutongeraho mu oya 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 rat oya oya na Big Man oya na Frank na warayifite Fiti Frank urumva ni abantu imana nyine nubwo abenshi bavuga ngo inyinya ni inenge n'ibiki ibintu nk'ibyo ibintu bibaranga icya mbere ni urukundo urukundo ikindi tugira umutima wo gufasha utanga buriya mfite proje nini cyane sana okay madamu rero nawe namusanze ntangira kuzajya mwibarishaho how are you fine thank you very much sit down nibwe naramubwira nti rwose mba numva byagwamo arambwira ati oya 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 we ni umu akunda gusenga cyane ni umukorari yimba muri korari ya DPR ururembo rwa hano mu bibaye hanyuma usanga gutyo rimwe aranyemerana nabivamo ndagenda ngiye n'ubundi agatima karahere hari hansubirayo ndamubwira nti nongeye nabyemeye abasi rero iyo nkurikije ukuntu najungujwe mu kurambagiza areba n'uburyo madamu wanjye yanyakiriye akamakeya nta butunzi navuga bufatika ikindi uba ubona nyine n'uwo ngo w'Imana yari yarangeneye ngomba kumuha keya nyumeka rero yego so waciye mu nzira zigoranye uza kwinjira mu muziki muziki indirimbo ya mbere wayikoze ryari icyo gihe bitewe n'iki bo indirimbo ya mbere navuga ko ni indirimbo kwa ari nyinshi wenda nandika indirimbo ya mbere nayanditse 2004 niga mu wa gatandatu wa primeri iyo ndirimbo rero yari indirimbo kuko yari indirimbo ivuga ku rukundo rw'icyo gihe nyine hari umuntu ejo bundi bamamagaye aranyoherereza navuga nti niyo koko nayo yanditse nyiririmbye mwarimu watwigishaga yitwa Gabriel atarambwira ati ngo uhaye icumi hanyuma indirimbo ya mbere njya muri studio ndumva ari muri uyu mwaka ushize ushize se oya ndumva ari 2019 ijya kurangira ariko indirimbo isohoka nko mu kwa mbere hari nko mu kwa mbere urumva ni nk'uko nagiye nyine ku mbuga nkoranyambaga ntangira gusa n'uganirana n'abanyamakuru hanyuma ababyeyi nyine bari ba optimistic baravuga bati imbeba tuyishyigikire bampaye amafaranga njya muri studio nkora indirimbo ya mbere yitwa isi isi uko nayiririmbye wagira ngo nari ndi kwihanurira isi ngendaho koko isi igeze ku itariki ya mbere uko cyenda cano baba barayitwaye n'indirimbo baba barayigurishije byose mba ndabibuze ubu optimistic kwigirira icyizere mu buzima bwa buri munsi nibwo nanditse indirimbo nyinshi harimo umwidishyi n'izindi zigiye kuzasohoka mu minsi iri imbere harimo n'iyingiyi y'akabeba rero iyo navuga ko imaze ibyumweru bibiri isohotse kandi ndabona abantu bayikunze Imana ibahe umugisha bakunda abasitari yumva ko niba aryamanye n'umusitari nyine sinzi ikintu bahita batekereza niba yumva bagiye kwitaho umusitari ugasanga afite umuntu bakundana gusanzwe yabona Big Man muhamagaye byonyine mushaka ni serivisi agahita wate Imana ishimwe na buryo wenda w'abakobwa we batangiye kugenda bakwegera ku buryo utaho ukavuga ati mata hayi genda nasoni madamu wanjye ntago bibaho uriya ni uwa mbere akanikurikira gusa abaguhamagara ntibabura baraguhamagara ariko ok nk'umuntu udukurikiranye ujye uguhamagara ashaka ibintu biri aho ngaho ugira icyo umubwira ubundi bakaduhamagaye bambwira bati kibara tujye kwa Bob Pro cyangwa se ujya kwa Element n'ahandi ariko ibintu nk'ibyo urumva ndakuze mubyeyi ndakuze izo nshingano narazirenze kera sibyo ko n'umusore bwa Yesu nabigendeyemo cyane nakuze mfite igitinyiro gutyo n'ubu barakureba bakagutinya
nasomye izindi message zageze inshyashya. Salama Big Man muhaji hano igisagara umva umutumirwa namubwira ngo courage kabisa arabasha Imana ikomeze muhe imbaraga mu bugingo. Merci. Big Man Salama wanje twari tuburanye gusanda ko yemera ni Teddy wampaye indirimbo yitwa Love You na Safi Madiba igushimishe ngiye mu kubwira ngo love me. Okay. Teddy rakoze. Nibi ngiye kunshimisha ubwo isoneke. Eh amusanga igushimisha. Yego. Teddy. Cyangwa ngiye Teddy itivuze. Yaba. So twagize gutya tukubona muri filme yitwa Gatarina. Yagenze gute kugira ngo yishire mu turimo kugenda twihuta nyine kugira ngo wenda nyuma y'iminota 10 tute dusoza. Bo navuga ko na kubera gukoresha social media. Yego. Asiya nyine asiya Mutoni ndamushimira. Yarambonye arambenguka. Nuko aza mu rugo abwira ko projet imeze birangira ngiye muri Gatarina. Nuko nagezemo nanjye muri filime. Ina filime numva nagaragaye mu bwambe. Ni ya mbere bakinyamo. Niki cyagutunguye kinjira mu ruhando rwo gukina filime mu Rwanda? Abakinnyi ba filime baravunika cyane. Nabonaga amashusho bisanzwe. Ariko niba nkinye nseka nshobora guseka inshuro nk'eshanu bashakamo ishusho bo bashaka. Ubwo rero ari igihe useka n'igitwenge kigashira ugasigara ukishakishamo. Biravuna cyane. Biravuna cyane. Kavuri mami na fai sana mezate. Bo araharashima Imana ari yarakijijwe. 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 Ese bya bintu byari serie. Bo ni mu buryo bwa filime ariko no mu buzima busanzwe yakanatunguye no kubona bamuhaye inzoga arayanga. Aha. Asaba fanta ndumirwa. Aha. Panga sumesu. Icyo gihe hari hakonje cyangwa ese kugira ngo yogoshe kuriya ni ukubera filime? Ya, ni filime. Ni filime. Kugira ngo agaruke muri filime, kugira ngo agaruke muri ya filime kuko urabizwa yashwa nyina Asia bavuze ko agomba kugaruka yaktinga. Na njuga byamubayeho, njuga yigeze kuva muri muri Seburikoko ashwanye na boss wa Seburikoko habaye akabazo hashira igihe. Okay. Noneho wahita bose aravuga ati ntari bigaruka ariko bagaruka ibyo bitwite ibyo bifite ku musatsi wabyogoshe umeze nk'umuntu uvuye wawa niyo sene yonyine wakina mu hano kabisa. Of course yari bikoze kubera byarakaze naye akandekeka ariko byagenze niko byagenze. Aka kanya umaze kingana gito yo gukina filimi umaze kugaragara muri episode zingahe zagiye hanze zitagiye hanze zihoreye? Maze kugaragara muri episode 9. Episode 9. Ni kiye kintu maze kuvana mu kiye cyacya cyacu. Umuntu wese kuryo n'umwana ushobora kumbwira ati uzakine filime. Uzakine filime cyangwa uzaba umuhanzi. Mba kuva nagera muri filime. Ubona ko nyine hari akantu toya ku buzima kabaye nk'agahinduka. Yego. Uri yarukuntu umuntu uri muri bwa buzima nyine muri struggle ukuntu kaburara kugira gute. Kubura ufite umwana n'umudamu. Ariko kuva natangira gukina sinema ntabwo icyo kibazo kiraba mu rugo. Ikindi nyine hari inzira zigenda zifunguka, ni byinshi bigenda bisa buhoro buhoro uko bukeye n'uko bwije. Hari ubuzima nyine Imana igenda irema buri munsi, ari nayo mpamvu nyine ahazaza mba mbona ari heza. Irema ni nziza, ufite impano ntuzacika intege, kora hanyuma Imana izagutunga iturushi. Hari igihe wazasanga mbeba y'inzu n'undi rwiyemezamirimo mbi nanjye narashinze nka kampani ugasanga nawe niyo filimi ni yawe urimo kuyitunganya. Umuntu kano kanya uri Kacyiru, umuntu kano kanya uri Remera, umuntu kano kanya uri mu mujyi, ukaba urimo kumva Vision Radio kano kanya ufite gahunda yo kugiye kuva mu rugo itwaza umupira kuko imvura yatangiye kugwa. Ni itangazo ntanze ku buntu, nta amafaranga mbatse, ariko niba ugiye kuza Kacyiru, Kacyiru hari imvura kano kanya. Nibajya kukwereka rero Ya teganya ji. Ya teganya ji. Na na bari mai.